bakristo bavandimwe, nyagasani Yezu nabane namwe. Muri ukwezi kwa 11, ukwezi abakristo gatolika, abakristo b'abaorthodoxe bazirikana by'umwihariko ku babo bitabye Imana, bakabasabira, bakabamurikira nyagasani. Nifuje kugira namwe ikiganiro cy'inyigisho yibaza ngo ni koko se gusabira abapfuye ni ukuyoba? Bibiliya ibivugaho iki? Bamwe iki kiganiro sinyitindaho nuko muri iyi minsi abantu benshi bagumye kumbaza batese kuki abakristo gatolika bajya kumva, kuki abakristo gatolika basabira misa abapfuye, kuki abakristo gatolika bavuga mu misa amazina y'abantu bapfuye, ese abakristo gatolika ntabwo bazi ko umuntu apfuye biba birangiye. Buriya ati hari n'abaherutse kuvugana ku mbuga bati burya impamvu babibuka bapfuye nuko nabo baba barapfuye byarangiye. Ibintu bimeze nk'ibitutsi ariko akenshi bijyana n'ubujiji ngira ngo tuganire. Ese koko gusabira abapfuye ni ukuyoba? Ese abivuga bafite urwitwazo? Abivuga koko hari amasomo y'ijambo ry'Imana baheraho, ukaba wagira uti wenda ubwo biri mu ijambo ry'Imana buri ibyo bavuga ni ukuri, ariko Bibiliya ni inkota y'amujyi abiri. Hari ukuntu igukomeretsa rikanakomora, ariko hari n'ukuntu hari isezerano rya kera rikaba n'isezerano rishya. Uyu mujyi abiri nyine tugomba kumenya gushyira hamwe, kwibutsa ko Kristo ari hagati y'amasezerano yombi. Rya kera ntirishobora kugira icyo rivuze niba Kristo atarapfuye ngo azuke, n'irishya kiliziya kuba iriho ni ukumikirwa n'ubuzima bwa Kristo, n'irishya kuba ariho rikatubwira ubuzima bwa Kristo. Amasomo rero tugiye kureba muri rusange ari mu isezerano rya kera, ndaza kubigarukaho mu kanya, avuga nyine ko upfuye biba birangiye. Hari urwitwazo rwa mbere ni Zaburi ya 6 umurongo wa 6 ngo ni isengesho ry'umuntu uri mu byago. Iyo umuntu ari mu byago burya avuga byinshi, asenga ku buryo bwinshi. Ibyago nyine ni ibyago, akabaro ni akabaro. Kenshi umuntu asenga asa nk'uwivumbura cyangwa yivovotera Imana. Muri uwo murongo rero handitse ngo koko rero abapfuye ntibakwibuka, ikuzimu se ninde wagusingirizayo? Umurongo wa 6 Zaburi ya 6 bavuga bati abapfuye ntibakwibuka, ni ukuvuga ngo iyo umuntu apfuye biba birangiye. Zaburi ya 88 12 iyo Zaburi nayo iravuga ngo mbese abapfuye nibo uzakorera ibitangaza? Hari ubwo se baziyegura ngo bagusingize? Mbese mumva niho baratira impuhwe zawe, cyangwa bakahavugira ubudahemuka bwawe? Mbese mu mwijima hari icyo bazi,
ku bitangaza byawe cyangwa ku butabera bwawe mu gihugu cy'abigendeye burundu, nko kuvuga ngo Imana ntishobora gukora ibitangaza abapfuye. Zaburi 88 umurongo wa 10-12. Mu gitabo cy'umubwiriza umutwe wa 9 5 kugeza kuri 12 naho batinda ku magambo avuga ngo abapfuye barigendeye baribagiranye burundu. Umubwiriza 9 5-12 yo mu mirongo mushobora kuyisomera. Umurongo ngira ngo nsorezeho rero nako imirongo ni mu gitabo cy'umuhanuzi Izaya 38 8 kugeza ku 10. Ni umwami Hezekiya yari yarwaye yarembye, ngo noneho aratubwira ati jyewe naribwiraga nti nari ncagashije iminsi y'ubugingo bwanjye, none ngaha ngiye kwinjira mu marembera ajya ikuzimu, nzaheranwe mu gihe cyose nari nshigaje cyo kubaho. Niwe wabyibwiraga avuga ati ubu nimfa birangiye, nkuko bamwe babitekereza nyine bavuga bati burya iyo umuntu apfuye biba birangiye. Ariko se niko bimeze? Ubwo iyo mirongo nyiciyemo kugira ngo mbatumire kujya kugumya kuzirikana iryo jambo ry'Imana, mureba koko ibyo abo bantu bavuga bafite aho bahera, ariko ibyago ni uguhagarara aho ngaho. Siko bimeze rero. Nyamaze kwibutsa ko uwo tugomba guheraho nk'abakristo ni Kristo ubwe. Gufatira ku isezerano rya kera ni ugufata igice cy'ukuri, ariko nidufatira kuri Kristo ubwe nk'umukiza wadukijije akaducungura, nibwo dushobora kumva impamvu isezerano rya kera rigana kuri Kristo Yezu, n'imikorere ya Kiliziya igasubira ku buzima bwa Kristo Yezu. Icya mbere tubumbura rero iyo turebye mu isezerano rishya, maze kumva ko aya masomo yose maze gusoma ari mu isezerano rya kera, biri kumvikana impamvu ijyana n'uburyo abantu bagendaga bumva. Imana yagiye yihishura gahoro gahoro. Yabanje kuduhishurira ko ari Data, igahishurira n'umuntu nyine akamaro k'ubuzima bwo muri iyi si bukagenda bushira. Aya mazaburi twumvise amenshi yanditswe bakivuga bati nyuma y'urupfu biba birangiye, cyangwa se umuntu aba agiye kuba ari ku buryo bwo hasi atisumbuyeho. Uko Imana agiye yihishura, ugenda ugana mu bitabo bya Makabe, agana mu bitabo bya Batobi, ugenda ubona ko no mu gitabo cy'umuhanuzi bariya ba nyuma nka Marakiya, ugenda ubona ko rwose imyumvire igenda ikura, kandi niko bimeze. Ubwo Imana iragenda ihishurira ko ifite umwana wayo, igaragaza ko nyuma y'urupfu hari ubuzima. Yezu aho aziye akaduha Roho Mutagatifu, niho twagize ukwishurwa nyakuri, niho tugomba guhera rero. Ugomba ku isezerano rya kera naga nayo haraho bigaragara ko akundi bafata amazina y'isezerano rya kera gusa, bigaragaza ko umuntu ahari atari yumva agaciro nyakuri kizuka. Twebwe aho turi kurebera ni mu izuka ry'abapfuye, tufatiye kuri Kristo wapfuye akanazuka mu bapfuye. Ibyo murabizirikana ku buryo bwisanzuyeho umutwe wa 15 w'iyambere yandikiye Abanyakorinti. Ariko ibyo twazagarukaho undi munsi turi kuvuga cyane cyane ku bijyana n'ubyo ngibyo by'izuka ry'abapfuye. Ese kuki tugomba gusabira abacu? Ibyo byaba ikindi kiganiro. Njyewe nshaka kugera gusa uyu munsi ni iki ijambo ry'Imana ritubwira ku mpamvu gusabira abapfuye bifite ishingiro. Mu isezerano rishya rero icya mbere tubona nuko Nyagasani Yezu ubwo atubwira ngo nta mukristo upfa, umukristo arasinzira. Gupfa si ukuzima. Gupfa ku mukristo ni ukwinjira mu bitotsi, ni ugusinzira. Ese dushobora gusabira abasinziriye? Nibyo, ahubwo turanabigomba gusabira abasinziriye kugira ngo nyine aho bazakangukira bazayisange bari mu byishimo byo kubaho. Uwapfuye rero ntabwo ku mukristo ntapfa, umukristo arasinzira. Niyo tugiye gukora imihango kumva turi kuvuga tuti umubiri wawe usinziriye mu bapfuye, ubuzima ku munsi w'izuka uzazuka n'abazutse. Ariko tuba turi no kwemera ko izuka mu by'ukuri ritangira ako kanya, babayeho wemera Imana. Tugiye kubireba mu kanya gakurikiraho. Yezu Ivanjiri ya Yohana umutwe wa 11 guhera ku umurongo wa 11 niwo nibuvuge. Mushaka ariko mwasomeye Ivanjiri umutwe
wa 11 wose uko batubwira Yezu azura Lazaro amukangura mu bapfuye, akangura Lazaro mu bapfuye. Noneho igihe kiragera abantu baramubwira bati rwose ukunda dutumwa n'abashiki be ko ukunda arwaye, ukunda arembye, ukunda ugiye gupfa. Yezu bamara igihe iminsi 4 nyuma aza kubabwira ati wawe mwavuga nkunda rero Lazaro ntabwo yapfuye ahubwo arasinziriye, ngiye kumukangura. Lazaro ntabwo apfuye arasinziriye, ngiye kumukangura. Yohana 11 umurongo wa 11. Muri Matayo umutwe wa 9 umurongo wa 24 uwo muhano muze gusoma igitekerezo cyose gusa mbahaye uwo murongo. Mushobora no gusanga mu Ivanjiri ya Mariko umutwe wa 5 23 cyangwa ku mutwe wa 8 40 ni Yezu azura umwana umukobwa w'umuherezabitambo cyangwa se umukobwa wa Yayiro, ngo bamaze guhuruza Yezu ngo yene ko uwo mukobwa yitabye Imana ko yapfuye. Yezu ahageze arababwira ati nimuhave umukobwa ntiyapfuye arasinziriye. Ngo nuko baraseka cyane umukobwa ntiyapfuye arasinziriye. Ababyumva rero bazi ko urupfu biba birangiye bo ngo bagaseka cyane. Bavuga uti bamwe bavuga ko iyo umuntu apfuye ngo biba birangiye cyangwa ngo nta mpamvu yo kumwibuka cyangwa kumusabira, utwiye dusabira be gusa ntitumusabire. Bameze nk'aba ngaba nyine. Yezu amara kubabwira ati ntiyapfuye arasinziriye ngo bagaseka cyane. Yezu amaze kubona baseka no Yezu abiri igitangaza icyo yakoze ngo ni ukubasohora. Arababwira ati mubasohora abo ngabo bose bari guseka ngo ntacyo bashobora kwiyumvira, bari mu mubiri ntabwo bari muri roho. Kumva ibibera riduhuza n'abacu bapfuye mu by'ukuri bijyana no kuva mu mubiri ukinjira mu buzima bwa roho. Ubwenge bw'umuntu bwabwo ntibushobora kugusobanurira ubuzima nyuma y'urupfu, ariko roho niwe ushobora kugusobanurira akubwira ati ubuzima nyuma y'urupfu ni uku nguko bumeze, dore nuko byagenze. Yezu rero ngo amaze kubasohora afata umukobwa ukuboko amusubiza ababyeyi be. Niba ubona abantu ari abo guseka gusa cyangwa bari mu bwonko gusa cyangwa bari mu bigaragara gusa, umenye ko hari amabanga batari bageraho. Uwazutse wenyine cyangwa ukoreshwa n'uwazutse cyangwa abantu wazutse wumvize ukaba mu bapfuye, ni nawe ushobora kumva ko abacu bapfuye bakiriho. Nibyo Paul Mutagatifu yandikiye Abanyatesaloniki ibaruwa ya mbere umutwe wa 4 guhera ku murongo wa 13 aratubwira ati bavandimwe, ntabwo ushaka ko muguma mu bujiji ku byerekeye abapfuye. Abantu benshi bari nyine mu bujiji kuko batari binjira mu kwemera Yezu Kristo. Ati kugira ngo mudaheranwa n'ishavu nk'abandi batagira icyo bizera. Abatazi Imana afite icyo bizera none bashobora guheranwa n'ishavu yo gutekereza ko abo bapfuye byarangiye. Ariko abazi Imana bakaba bari mu Mana bazi ko urupfu atari iherezo. Icyakora bakaba banazi ko imbere y'Imana nta n'umwe ushobora kuhagera adasukuye ku buryo bwuzuye. Nyamara twese tugasanga hari ahantu dukeneye gusukurwa, bikaba impamvu nyine yuko twemera ko Kiliziya ifite ibyiciro bitatu: abagize mu ikuzo ry'ijuru no mu isukuriro n'abakiri muri ubu buzima. Icyakora ibyo nzabikarukaho mu kindi gitekerezo. Ubu ngubu turimo tureba nyine ibingibi Paul Mutagatifu atubwira ko hari ikintu gishobora gutuma umuntu aguma mu bujiji, noneho bigatuma ajya no mu kwiheba. Ariko iyo umaze kumva ko waba ariho ku bundi buryo, icyo gihe ukwiheba kurashira. Arakomeza atubwira rero, nk'uko twemera ko Yezu yapfuye kandi yazutse, ni nako abapfuye bamwizera Imana izabazura maze ikazabashyira hamwe nawe. Icyo tubabwira giturutse ku ijambo rya Nyagasani. Twebwe abazima abazaba bakiriho ku munsi w'amaza ya Nyagasani ntabwo tuzabanziriza na gato abapfuye. Koko rero ku kimenyetso gitanzwe n'umumarayika mukuru mu ijuru, mu ijwi riranguruye no ku mworomo w'impanda y'Imana, Nyagasani ubwe azamanuka mu ijuru, nuko abapfuye bizera Kristo babanze bazuke, hanyuma twebwe abazima abazaba basigaye duhite twerekezwa hamwe nabo mu bicu kugira ngo dusanganire Nyagasani mu kirere.
bityo tuzabane na nyagasani iteka ryose. Ni ukutubwira ngo abacu bapfuye ntabwo bazimye, ahubwo nyine barasinziriye. Nyagasani mu kimenyetso cye niwe uzabakangura. Ariko ni ku munsi w'imperuka. Mu gihe tukiri muri ubu buzima, tumenye ko n'abapfuye uyu munsi bafite ukuntu batangira ubundi buzima. Ibyo tugiye kubireba mu kanya tuzabigarukaho, ariko icyumvikana cyo ni uko upfuye ntabwo aba azimye, ahubwo aba asinziriye. Tujye tubwirana abakristo bavandimwe ngo umuntu wacu yasinziriye, kandi yasinziriye muri Nyagasani. Niba yasinziriye muri Nyagasani, ni uko Nyagasani nyine ari nawe uzamuzura. Icyo ni ikintu cya mbere tubona. Kubona ko muri iriya tubwira ngo nta mukristo upfa, ko kuri muri Yezu Kristo adapfa, arasinzira kugira ngo yinjire mu bundi buzima. Niba rero uwo muntu asinziriye akaba atapfuye, turacyari kumwe, aracyari umuntu muri twe, ariko ariho ku bundi buryo, ariko ariho, ntabwo yazimye, ariho. Ingingo ya kabiri tubona muri Yezu Kristo nanone ni uko Imana yacu atari Imana y'abapfuye, ahubwo ni Imana y'abazima. Murabyibuka mu Ivanjiri ku mutwe wa 20, aho Yezu abwira barya basaduseyi barimo bahakana izuka ry'abapfuye. Ibyo mushobora kubona no mu Bavanjiri nyine agerekeranya nayo ngayo kwa Mariko, ndetse no kwa Matayo. Ariko hakwaruka impamvu nabihishemo, ni uko Nyagasani avuga ngo Imana ni Imana ya Aburahamu, ni Imana ya Izaki, ni Imana ya Yakobo. Noneho abavuga ko abapfuye batazazuka, akongeraho ati murayoba cyane. Uvuga ngo utekereza ko abacu bapfuye byarangiye, mu by'ukuri yarayobye. Cyangwa ko bategereje ahantu ntazahariho, nawe yarayobye. Uvuga ngo uwacu watuvuyemo hari ukuntu ubuzima bwe bugikomeza, ategereje gusukurwa. Ibyo ndi gutindaho cyane kubera ko ariyo mpamvu twabonye no kubasabira, hakaba n'abagize imikuzo ry'ijuru, abo nabo tukaba tukiri kumwe nabo muri urwo rugendo. Yezu ntabigarukiriza aho ngaho. Muri wa mugani w'umukungu na Lazaro mu Ivanjiri ari ku mutwe wa 16, baratubwira ngo umukene aza gupfa, abamarayika bamushyikiriza Aburahamu. Ngo umukene arapfa, ariko ntabwo yapfuye, ahubwo abamarayika bamushyikirije Aburahamu. N'umukungu ngo aza gupfa, baramuhamba, ariko nawe ntabwo yazimye, yarapfuye, baramuhamba. Ngo yarapfuye, atangira igihano ako kanya. Mu gihe Lazaro we yapfuye akagera mu gituza cya Aburahamu. Ibyakurikiyeho murabizi. Kiriya kiganiro burane tugira ni igitekerezo gusa, ngo kiratwumvisha ko abacu bagiye, abari mu muriro utazima birirwa barwanira iyo ngiyo bavuze urwamo, abari muri purgatori bavuga ati nyabune nimudusabire rero dukeneye amasengesho yanyu. Abo mu ijuru mu gituza cya Aburahamu, ni ukuvuga ngo bari mu ikuzo ry'Imana, ahubwo Imana ishobora kubakoresha kugira ngo badusabire, nabo tugomba gushobora kubabwira kugira ngo tuvuganire ku Mana nk'abavandimwe bacu, dusangiye n'ikiganiro cy'isengesho. Yezu Kristo ubwe ibindi kubabwira by'uko Imana yacu ari Imana y'abazima atari Imana y'abapfuye, tubisanga muri Yezu Kristo igihe yari amaze kuzuka mu bapfuye mu Ivanjiri ya Matayo umutwe wa 27. Mbere ku 54 baratubwira ngo Yezu amaze gupfa, amaze gupfira ku musaraba, imva zirakinguka n'imibiri y'abatagatifu benshi bapfuye irazuka. Yezu amaze kuzuka, nabo bava mu mva zabo bajya mu murwa mutagatifu, maze babonekera abantu benshi. Impuhwe z'Imana bamurekera abantu benshi. Bango bamaze kuva aho ngaho nyine, niba barabonekera abantu benshi, nuko Yezu igihe apfiriye ku musaraba aribwo yafunguye ikuzimu, maze abapfiriye muri Nyagasani bose barazanzamuka, maze batangira kwinjira mu buzima bwo mu ijuru. Kuva rero ijuru ryakinguka, ntiryongeye gufungwa, kuko Kristo waryinjijemo, yahereye ku gisambo ku musaraba, n'abandi bose atwinjiza muri iryo kuzo ry'ijuru. Birumvikana rero ko abo bantu bacu bariho, niba na Yezu amaze gupfira ku musaraba, n'abari mu murwa mukuru Yerusalemu barashoboye kwibonera ko abatagatifu b'Imana baje kwigaragaza. Icya gatatu tubona muri
ijambo ry'Imana ritubwira ni uko impuhwe z'Imana zitagira iherezo. Hari abantu bahagarika isengesho bavuga ngo ngubu byarangiye, ngo yawe byararangiye, nta kongera kumusabira ya. Ntabwo ari wowe igipimo cy'impuhwe z'Imana. Ndakwinginze rwose, niba wari wararetse gusabira abawe, wenda kubera abanyamadini cyangwa kubera ibyo nawe utumva neza mu mutwe wawe, tangira uyu munsi ubasabire uko isengesho ryawe naryo ntirigira iherezo. Impuhwe z'Imana nta herezo, isengesho ryawe nta herezo. Ibyo turabisanga Yesu aratubwira mu Ivanjili ari ku mutwe wa 12, 32 aratubwira ngo icyo muzasaba cyose. Nako ahangaha aratubwira umutwe wa 12, 32 aratubwira ati ibyaha byose birababarirwa. Ariko gutuka Roho Mutagatifu, uzatuka Roho Mutagatifu ntabwo azabarirwa muri ubu buzima no mu buzaza. Muri iki gihe cy'ubu ngubu mu gihe kizaza. Ese burya Yesu aratubwira ko igihe kitarangirira ahangaha no mu buzima buzaza igihe kigikomeza. Noneho dushobora kubabarirwa muri ubu buzima, tukanababarirwa no mu buzima buzaza niba dufite abavandimwe bagumya kudusabira, cyangwa no mu buzima buzaza tuzababarirwe. Reka nikwe tugunda koroshya ibintu. Yesu aratubwira ko hari igihe cyo muri ubu buzima, akaba n'igihe cyo mu buzima buzaza, kandi ko aho hose haba hari imbabazi z'Imana niba abantu nyine bashobora kugumya gusabira abandi, Imana ikabumva. Igituma twemeza ibyo ngibyo kandi ko tugomba gusenga muri ubu no mu gihe buzima buzaza, nuko nta kintu na kimwe kinanira Imana. Byo murabizi Ivanjili ya Luka umutwe wa 37 ni Bikira Mariya ubwirwa na marayika ati umenye ko ari nta kinanira Imana. Imana yacu nta kinanira. Nta kinanira, ariko niba turi no muri Nyagasani Yesu Kristo, ahanatubwira ngo ubu ngubu dufite ububasha bwo gusaba icyo dushaka cyose, twakora n'ibitangaza ngo ndetse birenze ibyo yakoze kuko ari kwa Data. Yohana umutwe wa 14 kugeza kuri 14. Ahangaha harashimisha cyane uvuga ngo burya bwose igihe niba nemera Nyagasani Yesu Kristo, mfite ububasha bwo gusaba icyo nshaka cyose kandi nkakibona, ndetse no gusabira abapfuye, kuko Nyagasani tubwira nyine yageze kwa Data, ari kure y'abapfuye, ari hirya y'imva hakaba hari ubuzima. Ubwo tuvuga ububasha bw'isengesho nyine muzasubire mu gitabo cy'Abami cya 2 cy'Abami umutwe wa 26 ibyo umuhanuzi Hezekiya yakorewe kubera ko yari yemeye ko Imana ishobora no guhindura ibyo twumva ko byarangiye. Iyi ni isomo twazagarukaho tuzirikana ku mbaraga z'isengesho. Yesu aratubwira ati "Kete mbabwira nti icyo musabye cyose musenga, mwizere ko mugihawe kandi muzagihabwa." Mariko 11:24. Icyo musaba cyose musenga, mwizere ko mugihawe kandi muzagihabwa. Cyose. Ntabwo ari kuvuga ngo keretse gusabira abapfuye, oya, cyose. Ko twemera ko abapfuye nyine batazimye, ahubwo basinziriye, kandi ko bakeneye n'amasengesho yacu kugira ngo niba hari akantu k'umwanda kakibareho gashobore guhanagurika kuko twashoboye kubavugira. Indi ngingo ituma dusabira abacu bapfuye nuko yaba wowe yaba nge, nta muntu n'umwe uzi uko bigenda hagati ye n'Imana kuri wa munota wa nyuma wo gupfa, kuri ya saha nyuma yo gupfa. Iyo tuvuga ngo Mariya Mutagatifu umubyeyi w'Imana wagiye dusabira abanyabyaha, ubu n'igihe tuzapfira ni uwo munota wo gupfa tutazi uko bigenda. Umuntu ashobora kuba muri isi ari igisimba, ariko ku musaraba cyangwa kuri iyo cyo gupfa ukabona yigoroye n'Imana. Ibyo ni hagati y'Imana. Ngiye namaze kumvikana n'Imana yanjye ko izambabarika mu mwanya wo gutekereza mbere yuko ninjira mu bundi buzima. Mbere yo gusinzira mu bitotsi by'urupfu, ikampa nk'ibyumweru nka 2. Nkagira umwanya wo kwigorora n'Imana, nkagira umwanya wo kumva ko ngiye gupfa, nkagira umwanya wo gusaba penitensi, nkagira umwanya wo guhagusira kw'abarwayi, nkagira umwanya wo kwigorora n'abavandimwe bose, nkavuga nti ndagushimiye Mana kubera ko nyumvishe double bwiye kigeze byo kukinyuramo nzakinyuramo, ariko mbabarira umunema wo gupfa neza, uzampa umwanya wo kwitegura kuko ntabwo nifuza kubura ijuru, ntabwo nifuza kubura kubana n'Imana. Ariko abavandimwe bansabira nabo bakaba bari hari benshi, abo ngabo ahasigaye ku byo wenda ntishoboye kwikorera bakansabira Imana ikabinkiza. Ibyo murabyibuka ku musaraba,
Luka umutwe wa 23 23, aho nyagasani igisambo cyari kiri ku musaraba kivuga kiti uranyibuke nyabune uyu munsi nugera, uzanyibuke nugera mu ikuzo ryawe, uzanyibuke. Yabishyiraga muri kera mu nzagihe. Yezu aramusubiza ngo ndakubwira ukuri, uyu munsi uraba uri kumwe nanjye mu ihirwe ry'Imana. Ndakubwira ukuri, uyu munsi ntabwo uzategereza, kuko hari urupfu rwa mbere n'izuka rya mbere, hakaba n'urupfu rwa kabiri n'izuka rya kabiri. Iryo izuka rya kabiri ryo ku munsi w'imperuka, ubu ngubu ikidushishikaje no kuvuga ngo ngewe ese irya mbere ndaritsinze. Niba utsinze irya mbere n'irya kabiri ntugire ikibazo. Ingenzi ni uko uyu munsi n'iki gisambo nyine cyashoboye kwinjira muri paradizo, mu ngoma y'ijuru, nticyagombye gutegereza. Oya, ntabwo tuzi uko bigenderaho. Ushobora kuba ufata umuntu wenda ngo uriya byarangiye, kandi nyamara utazi ukuntu yabanaga n'Imana ye, utazi n'icyo Imana imukorera wa munsi nyine, wa munsi wageze. Ariko no mu ntangiriro za Kiliziya ibindi kubabwira bo babyemeraga batyo. Ubundi gutangira kubishidikanya byatangiye mu kinyejana cya 17 ubwo ubuprotesitanti bwatangiraga, batangiye gushidikanya ku byo bemeraga mbere bose bemeraga, n'icyo babishyira mu byo bibazaho. Ariko mu ibara mbere yandikiye Abanyakorinto umutwe wa 15:29, Paul Mutagatifu afite umurongo usa nkaho utangaje avugamo ati bitabaye ibyo ababatirizwa abapfuye baba bashaka kugera kuki? Niba koko abapfuye batazuka, niki gituma babatirizwa? Ababatirizwa abapfuye baba bashaka kugera kuki? Ijya mbere y'Abanyakorinto 15:29, ababatirizwa bapfuye. Ahubwo ati iki kintu cyabagaho ni igiki? Kubatirizwa bapfuye ni igiki? Hari abatekereza ko habaga hari igihe nk'umuntu wenda yabaga atangiye kuba umwigishwa, hagati hagapfa atarabatizwa. Noneho habatizwa umuntu mu muryango wabo, bakavuga bati urabatizwa, kubatirijwe na wa wundi wacu wapfuye wari umwigishwa wari utarabatizwa. Bamwe bakavuga bati niyo mpamvu nyuma aho Kiliziya imariye kurushaho gusobanura ibintu, bumvise ko hari ubwoko butatu bwa batisimu. Hari batisimu yo kwifuza, ya indi nyine umuntu ahabwa wenda washaka kubatizwa atarabona no kubatizwa akagira ibyifuzo byo kuzabatizwa. Hari batisimu y'amaraso, ya indi yo guhorwa Imana nyine ugapfura umumaritiri. Hakaba na batisimu ya gatatu, ariyo batisimu ingi y'amazi isanzwe, iyo wowe wiyemerera wowe ubwawe. Ariko ngo mbere haba hari ababatirizwaga mu bapfuye, bakavuga bati n'uyu munsi hari ubwo mu kijya ko umuntu avuga ati jyewe uyu munsi naje mu misa ndifuza guhagirizwa umuntu wanjye wapfuye. Misa niwe nasabiye, niwe mpagijwe, ariwe nzirikana. Ni ukuvuga ngo ndi kwinjira en communion, ndi gusangira nawe, nk'ibyo ngibyo. Paul Mutagatifu ntatubwira ngo abisobanure neza, kumva nyine ko byarakorwaga, hariho abantu babatirizwa bapfuye. Indi impamvu ya kabiri bavuga bati wenda bishobora kuba muri icyo gihe abatirizwa bapfuye batubwira aha ngaha ari barya mu munsi wa batisimu wenda y'umuntu, noneho bakibuka n'abantu be bapfuye, nyine batagatifu. Tengera akavuga amazina y'umuryango we bapfuye, wenda barabatiwe cyangwa batarabatiwe, ko nibura yifuza ko yazasanga mu ikuzo ry'ijuru. Ni ukwerekana rero ko mu ntangiriro za Kiliziya abapfuye ntabwo babaga barazimye, baranabibukaga rwose, bakanabavuga mu masengesho yabo, bakanabasabira ndetse bakanababatirizwamo kugira ngo Imana ibakire. Niba atarashobora kwakirwa n'Imana, ayo masengesho cyangwa kuvuga izina rye cyangwa kubatirizwamo bikaba byaba intandaro yo kuba yakwakirwa mu ikuzo ry'Imana. Ibyo ni iyi nteruro itunguranye Paul Mutagatifu atubwira, ababatirizwa mu bapfuye baba babikorera iki niba bapfuye batazazuka? Ni uko guhera icyo gihe byarakorwaga, byariho, ntabwo byari ibintu byavumbuwe nyuma nk'uko bamwe babitekereza ngo byaba byaravumbuwe no muri Kiliziya buri nyuma y'aho ngaho. Hanyuma rero bigaragara nyine ko gusabira abacu bapfuye nayo ni indi ngingo kandi ya ngombwa cyane. Gusabira abacu bapfuye nongera nsozerezeho, nayo nzi ko babigufasha ko bagenda birebire, ariko rero tuzabigarukaho. Gusabira abacu bapfuye twe tuzirikana ko ari isengesho rya Kiliziya. Kiliziya ubwo bubasha yarabuhawe. Yezu abwira Petero
ati ngo ububasha kiliziya nzayubakaho nk'urutare kandi ngo hawe ububasha, ibyo uzaboha mu ijuru bizaboshywe mu ijuru, ibyo uzabohora mu ijuru bizabohowe no mu ijuru, kuko no munsi uzaba wayibohoye. ubwo bubasha rero Kristo yabuhaye kiliziya ye, yaduha ububasha bwo gusabira abacu bagiye badutangiye kwitaba Imana, kubera ko twemera ko tukiri umuryango tutatandukanye nabo. Ibi biboshywe munsi bibohe no mu ijuru niba kiliziya yabivuze, iyibohowe munsi ibohorwe no mu ijuru niba kiliziya yabivuze. Tekereza rero iyo uri gusaba misa usabira uwawe wapfuye. Tekereza iyo uri kuvuga igitambo cya misa, tuzi ko ariho nyine Imana iduhuza n'abacu ku buryo bw'umwihariko. Twebwe ubwacu tuba turi hamwe, kuko Kristo we niwe turo, niwe gitambo, niwe muherezabitambo, akaba na ritari batambiraho, kuvuga ngo niwo ubwo hibereye. Mu gitambo cya misa gusabira abacu niho hambere dushobora gusenga tugahuzwa n'abacu. Niyo mpamvu nyine gusabira misa abacu bitabye Imana. Imana nta mafaranga tuyiha, ntabwo yarya, turabizi, ariko iyo ugize icyo utanga rya turo ryawe, cyangwa se ushyigikira umuherezabitambo ugusabira, ugufasha guhura n'Imana kubera ko yabiherewe isakaramentu, nicyo gusaba misa z'abapfuye. Tuzabiga kubera mu nyigisho twerekana n'amateka yo mu Isezerano rya kera guhera ku Makabe, ikintu batangiye kugikora. Dusabire rero abapfuye cyane cyane mu miryango yacu, kuko ntabwo tuzi uko bimeze nyuma yo gupfa kwabo. Icyo tuzi cyo nuko tuzi ko batazimye, icyo twifuza kandi nuko twumva ko bageze imbere y'Imana, bakazaduha ikimenyetso cy'uko bahageze. Noneho isengesho uvuze rero ntutekereze ko ripfuye ubusa. Niba yarageze mu ngoma y'ijuru, aho gushimira Imana kuko ayo masengesho niwe ugiye kuyohereza, nawe agumya gusabira abandi bakiri muri urwo rugendo, navuga ntirwo muri purigatori. Ubu ngubu wageze mu ijuru, umurimo akora ni ukutugarukaho. Iyo rero ibi biratuzana kumva, iyo twagiye ku irimbi witwaje ururabo cyangwa se ugiye gusabira umuntu wawe, ikintu ugomba kumva gikomeye ni ukuvuga ngo ahangaha ndi gutsinda urupfu, ndi gutsinda guhanwa n'urupfu. Kuko ushobora kujyaho ugatoza n'uturira tubiri ntacyo bitwaye, kuko uri kwibuka wa muntu wawe. Ariko igikomeye kirimo ni ukuvuga ngo mfite irungu ryo kongera kukubona. Si ukuvuga ngo warazimye byarangiye, oya, mfite irungu ryo kongera kukubona, ndakubuze, ndagukeneye. Noneho tuba tumeze nk'abari kuvuga rero aya magambo Paul Mutagatifu yavuze abwira Abanyakorinti, ndayakunda cyane, nk'ibaruwa ya mbere y'Abanyakorinti 15:54-55. Aho icyo gihe iyo turi kumva tuba tumeze nk'abari kuvuga ngo urupfu we, ugutsinda kwawe kuri he? Urubori rwawe ruri hehe koko warupfuwe? Ko Kristo wavuzutse mu bapfuye yakudutsindiye. Warupfuwe, kigomba kudutera ubwoba, kandi warahindutse inzira ituganisha ku Mana. Aho rero nongeye musorezi aka kanya kugira ngo bebe ibintu mushobora kuzirikana, kugumya kwibaza kuki tugomba gusabira abacu bapfuye, kugira ngo ijambo ry'Imana riratwereka ko nta nubwo ari ahubwo turabibwirizwa, nta nubwo ari igitekerezo cyawe wikomoreye mu mutwe. Ariko impamvu abantu benshi bisa nk'ibihagarara ukabona bidakora, ni uko ntabwo babikora mu kwemera. Twigumira mu bitekerezo byacu, ibyo utumvisha ubwenge bwawe ukumva ko n'Imana itabishobora. Ariko twebwe abemera tuzi nyine ko ibitekerezo byacu ugereranije n'imbaraga z'Imana n'ubuntu bw'Imana ni amafuti cyane. Twebwe rero twemera ko ibyo Kristo atubwira ari byo, kandi ko iyo dusabira abacu tuba tugaragaza ko turi umuryango, kandi ko ntaho bagiye, ko bari kumwe natwe ku bundi buryo, gusa ko basinziriye. Muri bo hakaba hari abakeneye amasengesho yacu, muri bo hakaba abari kudusabira. Twebwe icyakora cyo tubwizwa tukiri muri iyi si ni ukugerageza kumanira ubutungane, kugira ngo natwe igihe nikigera tuzashobore kwinjira muri iryo kuzo ry'ijuru. Agira rero ngo dusore tugumya kumva iyi ndirimbo y'umuhanzi Sylvia Muromyi nyakwigendera. Iyi ndirimbo twaremewe kuzajya mu ijuru, niyo ndirimbo ya nyuma Sylvia Muromyi yashyize mu manota. Yari isanzwe iriho iririmbwa ku bundi buryo, ariko ubu buryo iririmbwa gutya Sylvia Muromyi yayishyize mu manota. Tuyiririmba bwa mbere ku itariki ya mbere z'ukwa 11/1993. Navuga ntibi ya nyuma kuko yashyize mu manota, kuko yaje kwicwa muri Jenoside yakorewe Abatutsi 1994.
uvuga ngo iyi ndirimbo ya Soruvi iyo nyiririmba mba ndi kumubona yicaye ku nanga ye yari yarahawe n'umugabo witwa Nikora wari utuye Bukavu muri Congo, ndi kubona umuhungu we Bernard wari kuririmba isi ari kuririmba, uvuga ngo bikanyinjira muri iyo kinyengera cy'uko no ku munsi wa nyuma ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa kane namubonye ari gucuranga kuri iyo nanga. Kuri iye rero n'urwibutso rukomeye cyane no kuyibumbisha no kuvuga ngo duhumure abo bacu bose bariho, ahubwo n'amasengesho yabo niyo atubeshaho kuko benshi bamaze kugera mu ikuzo ry'ijuru. Tugumye rero kuzirikana muri uku kwezi kose kwa 11, tugumye gusabira abacu badukuwemo, twemera kandi tuzi neza ko batazimye, ko ahubwo tugize umuryango umwe. Iyo Mana yakiriye abacu, Imana igumya kubaha iruhuko ridashira, natwe iduha umugisha kugira ngo muri ubu buzima ntituzate uku kwizera ko amaherezo natwe tuzagera imbere y'Imana. Iyo Mana kandi ibaha umugisha ku bw'izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Tukawashita